ibirari by'ubutegetsi. Spy is a criminal. To be an spy is very bad. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. Tugatangira ku boycotta producer wa France muri East Africa. Nubwo hakomeje kubaho ibiganiro ku bwinshi bigambiriye ubwumvikane ndetse no gukemura imvururu, abandi bakihutira kwerekeza Kiev muri Ukraine mu nzinduko za hato na hato zibagaragariza aba banya Ukraine ko bari kumwe nabo kandi bitegura ko batabara mu gihe cyose abarusiya babashoza imirwano. Ntabwo bikuraho ku impande zombi n'ubundi zikomeje no gukaza ibirindiro mu buryo bwa gisirikare, ari nayo gahunda Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziheruka gufata mu mwanzuro wo kohereza abasirikare babo 3,000 mu Burayi bw'Uburasirazuba mu bihugu byiganjemo ahandi n'ibyo bahuriye mu muryango w'ubufatanye mu bya gisirikare no gutabara na Otan. Ibiro by'ubuyobozi bukuru bw'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri ingengo butangaza ko bafashe umwanzuro wo kohereza ingabo zabo mu Burayi mu buryo bwo kwereka inshuti n'abafatanyabikorwa babo kuri uyu mugabane w'Uburayi ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibyo zivuga zikomeje koko zidashobora no kwisubiraho kuba Rusiya niburamuka buteye Ukraine bikaba ngombwa kurwana nazo zititeguye na rimwe kubatererana nk'inshuti. Uburusiya igitekerezo cyo kwinangira bukanangira ko Otan itakomeza kwaguka inahindura ibihugu byahoranye n'ubwo Burusiya mu bumwe bw'abasoviyeti ibinyamuryango byayo. Ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo ntabwo cyumvikana kuko mwese buri gihugu ngo cyaba gifite uburenganzira bwacyo busesuye bwose bwo kubarizwa mu yindi miryango y'ubuhahirane cyishakiye, kandi ibyo ngibyo hakaba atari Uburusiya bukwiye kubitangira uburenganzira ku gihugu icyo ari cyo cyose. Ibyo nyamara si uko Abarusiya nabo bashobora kubifata cyane cyane iyo bigeze ku bihugu nka Ukraine. Mu kohereza ingabo zabo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirahera ku kwimura abasirikare babo bagera mu 1,000 basanzwe mu birindiro bafite mu Budage, izo zikajya muri Romania aho Bufaransa nabwo bwohereje ingabo bukaba buteganya no kohereza abandi basirikare babarirwa mu 2,000. Nyuma abandi basirikare 2,000 b'Abanyamerika nabo bakazahaguruka vuba hangaha mu birindiro byabo bya Fort Bragg muri Carolina ya ruguru bakerekezwa mu Budage ndetse no muri Pologne. Hagati aho ariko nanone abasirikare 3,000 by'Abanyamerika na batoranijwe mu baparakomando babo bo muri division ya 82 mu gisirikare cyabo, abo bakaba bazwiho ko bari abasanga mu buhanga bwo gutabara no mu buryo bwihuse cyane. Intego akaba ari uko abo ngabo aribo babanziriza abandi ku mirongo ya mbere y'urugamba mu minsi ya ruguru rwa mbere mu gihe kuko intambara n'Abarusiya yatangizwa Uburusiya koko nabwo bukaba bwateye igihugu cya Ukraine. Ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika abo basirikare 3,000 nabo ni itsinda rya mbere ryizarangije gutegurirwa gutabara Ukraine. Ubu babarirwa mu 8,500 baryamye amajanja. Mu bindi bihugu hari Pologne ishimishijwe cyane n'uburyo ibindi bihugu mu Burayi kimwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika bose noneho ngo bigaragara ko biteguye kugira uruhare rufatika mu ntambara mu gihe Uburusiya bwaba buteye Ukraine koko. Varsovie muri Pologne n'ibyishimo bikomeye kuva ubwo byemezwaga ko hari abandi basirikare 1,700 bagiye kuhaza. Abanyamerika bagomba kuba bavuye mu Budage ndetse n'Abafaransa nabo bahategerejwe. Minisitiri w'intebe wa Pologne aravuga ko iki gikorwa cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyo gufata iya mbere mu kohereza ingabo mu Burayi ngo bitegure kurengera ubusugire bwa Ukraine ngo ari ikimenyetso gikomeye cy'ubufatanye no kurengera amahame y'imitegekere ijyanye na demokarasi mu bufatanye mpuzamahanga koko bushobora kugamburuza Uburusiya ngo bukabona neza ko ibihe byasubiwemo. Icyo atari igihe cy'intambara y'ubutita cyangwa ibihe bwigabizaga ibindi bihugu ntihagire ukoma. Ibyo ngo byarangiye ku bihugu byo mu gice cy'Uburayi na Atlantika ngo ni indangagaciro n'inyungu zikomeye mu kuguma hamwe mu bufatanye bugomba gusubiza inyuma ibikorwa byose by'iki gihugu cy'Uburusiya ndetse n'ibindi bihugu byari byo byose byahirahira bigerageza gutangiza intambara hariho hose mu Burayi. Ibihugu nka Pologne ubu ngubu birabyinira ku rukoma kuko byari byarakomeje n'uwende gusaba umuryango wa Otan gushyira mu bikorwa amasezerano n'ubwumvikane basinyanye muri iyo Otan ngo batangire gutabara no kohereza ingabo zo kurengera Ukraine ndetse n'ibindi bihugu ngo bisa n'ibisumbirijwe n'ibitero n'akaduruvayo mu bya politiki bidasiba gutezwamo n'Abarusiya. Ibyo ni ibihugu bitari bike mu gice cy'Uburayi bw'Uburasirazuba.
n'ibihugu byakomeje kugaragaza ko mu gihe Uburusiya bwashoze intambara kuri Ukraine bukaba bwanayigarurira cyangwa se no kuyitangiza intambara ibyo byonyine gusa ngo ari ibikorwa byagira ingaruka zikomeye cyane mu Burayi hafi ya bwose ngo ingaruka ntabwo uzagarukira kuri Ukraine yonyine nk'uko bamwe mu Banyaburayi ngo bashobora kubyibwira ndetse ibyo ngibyo ni ibihugu byagiye byibasira ibindi bihugu byo mu Burayi nk'Ubudage ngo basanga butarakoze byinshi mu kwereka Uburusiya ko batemeranywa nabwo mu bikorwa byo kugerageza gushoza intambara muri iki gice cya Ukraine aho ibyo bihugu bindi mu burasirazuba bw'Uburayi bigakomeza kwerekana ko Ubudage ngo bwakabaye bwarahagaritse urugero nk'umuyoboro wa gaz Nord Stream 2 uvanye iyo gaz mu Burusiya yigeza mu Budage Ubudage ariko bwo bwagaragaje ko iyo gaz buyikeneye ahubwo bwafata umwanzuro wo kuyihagarika ari uko koko Abarusiya bagabye ibitero byabo bya mbere kuri Ukraine mu buryo bufatika ariko kubu ngubu ibyo ngibyo ngo nta mwanzuro bahita babifataho mu gihe hari intambara bikekwa gusa ko yatangizwa ariko ikabitarabaho ngo Budage aho ngaho ntabwo bwagendera kugukeka gusa ku Burusiya buzabikora Polonye nubwo idahita igarukwaho cyane muri ubu bushyamirane bushya hagati y'Uburusiya na Otan ariko nayo ni igihugu kigaragaza impungenge nyinshi ku bwinshi bw'ingabo z'Abarusiya zarunzwe ku mipaka ya Ukraine kuko nabo bahana imbibi n'iyo Ukraine kandi kaba Polonye muri iyi minsi yaranzwe no kutavuga rumwe n'Uburusiya ku buryo yibona nk'igihugu cyahita kigira ibibazo bikomeye cyane mu gihe intambara yabitangijwe kuri Ukraine uretse ibikorwa byo kohereza no kongera umubare w'ingabo mu bice Ukraine ibarizwamo bikomeje kubanyaburayi n'abanyamerika ku rundi ruhande rina ku buyobozi bw'ibihugu bitandukanye bukomeje kwerekeza mu biganiro byo kumvisha ubutegetsi bwa Ukraine ko batazigera babatererana mu ntambara barwanamo n'Abarusiya nyuma y'Abongereza Abaholandi Abanyaturukiya ndetse n'abandi bakomeje ingendo z'urudaca muri Ukraine n'imbwirwa ruhame nyinshi cyane mu gihe ku ruhande rw'Abarusiya abo bohereje ingabo zabo nyinshi cyane n'intwaro mu bice cy'igihugu cya Ukraine giherereyemo barangije baratuza barinomira ubutegetsi bw'Uburusiya bwo bwarituririje baranaceceka bavuga gusa ko batagambiriye kugira intambara bashoza kuri Ukraine cyangwa ikindi gihugu cyaricyo cyose ariko ko batiteguye nanone kubona icyo gihugu nacyo gishyirwa muri Otan Dimitri Kuleba ni ministre w'ububanyi n'amahanga wa Ukraine wavuga ko igihugu cye ngo cyarangije kwiga isomo rikomeye kandi nyaryo ariko bagomba kwirwanirira bakirwana uko byamera kose niyo abafatanyabikorwa babo ngo batabatabara ibyo kandi ngo barabibonye neza kuva mu 2014 ubwo Burusiya nanone bwabateraga icyo gihe bukigarurira n'ibice by'uburasirazuba bwa Ukraine ati icyo gihe amahanga yarabibonaga bara aho ngaho bose bavuga gusa ariko twarwanye twenyine turwana uko dushoboye nta waje kudutabara cyangwa kudutera inkongi iyo ari yo yose kandi n'ubu ngubu ni intambara nanone twiteguye guhanganamo n'Abarusiya kugeza ku wanyuma ati cyakora mu gihe Uburusiya twarwana nabwo twenyine turabizi ko ari intambara yatugora cyane ariko byaba bisobanuye nanone ko yaba demokarasi cyangwa ubundi bufatanye mpuzamahanga ubwari bwo bwose ibyo nabyo ntacyo byaba bimaze kitari amagambo n'imbwirwa ruhame biraho gusa bitagira icyo bimaze Ese Uburusiya bwo bwiteguye kurwana koko n'Abanyamerika bafatanije n'ibihugu by'Abanyaburayi biri muri Otan uko biri kose isasu rya mbere bisa naho nta witeguye kurira sango hatangizwe intambara koko ariko icyo bapfa nacyo gisa n'igikomeye cyane mu buryo bwo kubonerwa igisubizo buri ruhande rwaryamye ku myanzuro yarwo nta n'ufite icyo yiteguye guhinduraho na gito ngo bagiraho bahuriza mu bwumvikane bwaho shizo mvururu none bizarangira bite uko biri kose ikigero bigezeho cy'ubushyamirane kiragaragaza ko iminsi ya vuba iyo ngiyi igomba kugaragaza nanone iherezo ry'ikibazo uko byamera kose iFix Technology Limited turacuruza kandi tukabakorera ibikoresho byose bya Apple mu gihe wahura n'ibibazo by'ibikoreshereze yabyo cyangwa se ukundi kwangirika Mac computer, iPhone cyangwa iPad ni ibikoresho twe dufite mu bunararibonye bw'imyaka myinshi. Turabafatanya bikorwa kandi ba Positive BGH. Turahari ngo tubakemurire ibibazo byose mwagira na ibikorere ya computers z'iki kigo. Hanyuma kandi dutanga n'amahugurwa ku banyeshuri n'abandi mwese mwifuza kugira ubumenyi buhagije mu gukora ibikoresho bya Apple byaba byangiritse cyangwa se no kubisubiza imikorere ikwiye y'umwimerere wabyo. Tubarizwa muri Atene Building, etaje ya kabiri, mu cyumba 050. Waduhamagara kandi kuri 0788-44-24-27 cyangwa nanone kuri 0788-44-26-63. iFix Technology Limited. We are Apple Devices Experts.